turashaka kubigisha inyigisho kugira ngo muyumve, kuko nk'uko Yerusalemu yagoswe n'Abaroma, nyuma yaho abantu bamaze kwicwa n'inzara bagatangira kuryana bo bwabo, bikarangira Abaroma binjemo bagatangira kwica abarimo, ni nako muri iki gihe abitirwa izina ry'Imana bari mu madini bamaze kugotwa, mwanzi yamaze kubagota, hanyuma inzara imaze kubica. Mu kwicwa n'inzara batangiye bo bwabo kugambana no kwicana no guhangana no kuregana muri za leta, ubwo niko kuryana, barimo bararyana. Ibisigaye rero nuko Satani agomba kubica ubugingo bwabo bukazarimbuka. Ngiye kubabwira rero ibinyoma birindwi bimaze imyaka myinshi abayobozi b'amadini ya Gikristo babyigisha, n'amadini atari ya Gikristo nabo bakaba babyigisha kuko babihuriyeho, ariko ibyo binyoma bakagaragaza ko Bibiliya ibivuga, kandi muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana ntabyo wasangamo. Ibyo binyoma uko ari birindwi bikaba byaratumye abantu babaho bibeshya ko bajya mu ijuru kandi batajyayo, rimwe na rimwe bakanabeshwa ngo buzuye umwuka wera kandi atari umwuka wera buzuye, ahubwo ari umwuka wa Satani. Ikinyoma cya mbere ni iki? Ni ikinyoma kivuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga. Icya kabiri ni ikinyoma kivuga ngo itorero rya Kristo rirererwa mu idini, cyangwa se ngo idini ni umurezi w'itorero. Ikinyoma cya gatatu ni kivuga ngo buri dini ryose ririmo umugeni wa Kristo Yesu. Ikinyoma cya kane ni ikivuga ngo nta dini ritazavamo umugeni. Se koko ndongera mbabaze, itoro rya Kristo riri mu ibanga, mushakire verse, verse biblique ivuga ko itoro rya Yesu riri mu ibanga, ariko jyewe ngiye kubeka ko itoro rya Yesu ritari mu ibanga. Mbereke ni ingaruka zikomeye abantu bari mu madini ku isi yose babitswemo iki kinyoma cyo ko itoro rya Yesu riri mu ibanga bagiye guhura nazo. None wamubwira ngo ariko hariya ahantu uri ko mbona ushobora kuzarimukiramo ko nta butumwa buriyo, atumva we n'ijambo ry'Imana avuga ngo buri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo, buri dini ryose ririmo umugeni wa Yesu. Nyabuneka ibyo bintu wabisomye hehe muri Bibiliya? Ati ibyo tubyihorere, Bibiliya ni ishyamba, Bibiliya ni inyanja, Bibiliya nta muntu upfa kuyisukira. Ntagashaka kumva Bibiliya agira ngo akomeze abe mu myizerere idafite suruse cyangwa idafite foundation ariyo jambo ry'Imana. Inyigisho ya gatanu ivuga ko tutemere gucira abantu imanza ivumburwa n'iyi nyigisho ivuga ko itorero rya Kristo riri mu ibanga, kuko iyo uvuze ngo ariko ndi kureba nkabona abantu bari hariya babarizwa kwa Apostle Rugagi cyangwa kwa Bishop Rugagi, nkareba abantu barizwa hariya kwa Apostle Gitwaza, nkareba bari hariya bari kwa Apostle François, ndimo kureba nkabona nta toro rihari, abona bariyo bazarimbuka. Ate atumva we itoro rya Kristo riri mu ibanga, ntukagire ikintu uvuga riri mu ibanga. Ati ntukiri gucira abantu imanza ubajajinga. Urumva akantu kitwa guca imanza kavumbuwe n'iki kivuga ngo itoro rya Kristo riri mu ibanga, kuko riri mu ibanga rero wowe ntushinzwe kumenya ibyo mu ibanga bya Yesu, nubijyamo uraba ugiye gucira abantu iki imanza. Itoro rya Kristo local church, eglise locale, itoro rya karere ni naryo torero ryo mu mwuka rizabona Yesu, kuko ubukristo bugomba kuba bugaragarira amaso y'umubiri, abantu bakabubona ku buryo nkureba havana ni ukuri itorero rya Kristo kandi uzajya mu ijuru, cyangwa se nkakure nkavana hoya urabyitirirwa ariko ntabwo uzajya mu ijuru, kandi ibyo ndabyemere kubivuga. Kubera iki rero katurebe igihamya local church, ndashaka kubereka uburyo ari nayo igomba kugaragara nk'itorero hano muri isi kandi nayo izava muri iyi si kajya mu ijuru. Mu gihe local church itera imbuto zigaragara, yaba ubuyobozi bwayo yaba abayoboke bakaba batera imbuto zo dusanzemo hano, hari abakristo babarizwa muri ibi byiciro by'ibiti Yesu avuze, hari abakristo bari mu cyiciro cy'umuzabibu, hakaba Kristo bari mu cyiciro cy'umutini, hakaba Kristo bari mu cyiciro cy'umugenge, hakaba Kristo barizwa mu cyiciro cy'igitovu. Yesu ati rero ntawe ushobora gusoroma imbuto z'umuzabibu ku mugenge, kandi ntawe wasoroma imbuto z'umutini ku gitovu. Ati igiti cyose cyera imbuto zacyo, igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Ukimara rero kubona ibyo biti ukabona imbuto ziriho ntiwazirya, wibita itorero kandi unavuge ngo bari mu mwuka, unavuge ngo bari mu ibanga, ngahari wandi uyu munsi ngo n'umupagani ngo ejo zakizwa nakizwa, nabwo icyo gihe tuzamumenyera ku mbuto. Baragaruka bagasobanura ko abo bakristo nubwo bafite ahantu babarizwa ariko nabo ubwabo batizi yuko bazajya mu ijuru cyangwa bakijijwe, kuko bahita bavuga bati oya, muri abo ngabo bafite ahantu babarizwa niho harimo itorero ryo mu mwuka twebwe tutazi, church of spiritual. Abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, ngabo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo. Ubukristo bw'abakristo bagize ahantu babarizwa runaka, Imana ishaka ko bugaragarira isi, kandi ba nyirabwo nabo bakabihamiriza isi ko bakijwe kandi bazajya mu ijuru. Biramabaza kuba ushobora kwihamiriza kuzajya mu ijuru warangiza ukaba ufitemo confusion, wowe wifitemo confusion ivuga yuko ubukristo bwawe buri mu ibanga nawe utabizi neza.
utasanzuye azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye azakwabikikamba amahoro y'Imana nshuti bakundwa bene data tubana buri munsi uko bukeye uko bwije muri mu bihugu bitandukanye biri ku migabane hano muri isi turabasuhuje ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana bibe kuri buri muntu wese turashimira rero buri wese ufata umwanya we agakomeza gukurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana amazina yanjye uko bisanzwe ni Jalik ikingeneye ni pasteri nkaba nkora umurimo wo missionnaire mu bihugu bitandukanye uhereye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo muheri Yerusalemu Isamariya Yudaya kugeza ku mpera y'isi so rero dukora umurimo w'Imana mu bihugu bitandukanye aho umwami Imana agenda tugeza kandi tukaba tuyoboye umuryango witwa Iron Family of Jesus Christ Ministries International no umuryango w'abana b'Imana bemeye kwiyegurira Imana bari mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi kuko hose barahari Amerika, Burayi, Aziya, Afrika ndetse na Oceania muri Australia aho se tubafite bene data tubana akaba ari umuryango uhagurukiye mu iyerekwa rya nyaryo rishingiye mu ijambo ry'Imana mu gusohoza misiyo Yesu yasigiye itorero iyo akaba ari ministeri iri gutozwa no kuvanga na abantu bari gutozwa nko ku ijambo ry'Imana bitubwira kuko iyo dusoma ijambo ry'Imana twereka ko hari misiyo hari ubutumwa itoro ryasigiwe kandi rigomba kubusohoza kuko niba ritabusohoje bizasaba ikiguzi kinini cyane imbere ya Yesu ntabwo tuzabona icyo twisobanura ngira ngo hari n'ikiguzi sinzi ko cyaboneka ikiguzi ni ukwemera guca bugufi no gusaba imbabazi nabwo kandi imbere yuko Yesu agaruka kwera yuko iyo twitegeje tubona yuko amadini afite imyizerere ya Christianisme ntabwo yigeze asohoza umugambi w'agakiza mu kwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko Imana yabishakaga hari abatangiye batangira neza ariko barabyica nyuma yaho biza guhinduka business biza guhinduka kwiteza imbere kw'abashinze ayo madini ndetse bafata abayoboki babo bahinduka abagaragu babo aho kugira ngo bawe abagaragu ba Kristo kugeza ubwo abantu batanga ayo maturo ibya cumi imirimo yose gakorerwa muri ziriya nyubako ziba zubatswe ari amasare bateraniramo bahimbye izina bayita urusengero kandi bibira n'ahantu ivuga ko inzu y'inyubako isanzwe yubakishijwe amaboko nta hantu biri ivuga yuko ari urusengero oya twabasobanuriye urusengero rwabayeho rwubakishijwe amaboko ariko impamvu rwitwa urusengero nuko ari Imana yatanze plan yo kubakwa kuri urwo rusengero kuvuga ngo plan ni Imana yitanze ikindi kandi Imana yarubagamo gutya physically mu buturo bwera hera cyane icya gatatu kandi nuko Imana yavugaga imbona nkubone ntabwo yacega mu muntu ngo umuntu avuge ngo Imana irambwiye ahubwo ari uburyo Imana yavugaga ikavugira muri iryo hema ry'ibonaniro abantu bakayumva ni ibintu bitatu bituma iyo nzu yari urusengero rw'Imana icya mbere nuko pula ni Imana yitanze igitabo cyo kuva ibice 25 icya kabiri nuko Imana yakundaga kugaragaza ubwiza bwayo aho ngaho n'imbere mu buturo bwera ikigaragaza abantu bakabona ubwiza bwayo cyangwa se ishyanga rya Isirayeli ikabona ubwiza bwayo icya gatatu nuko Imana yavugaga abantu bakayumva buri wese akumva ijwi ryayo rivuga atari byo kuvuga ngo umuntu avuge ngo Imana irambwiye iryo akaba ari ihema ry'ibonaniro ubuturo bwera urusengero rw'i Yerusalemu ryatangiye ryubakwa na Moses munsi y'umusozi wa Sinayi mu butayu barimo kuva muri Egiputa bajya Kanani hanyuma ryari ihema ry'ibonaniro mu gihe cya Salomo umuhungu wa Dawidi aza kuvana Imana mu ihema ry'ibonaniro ariyo sanduku y'isezerano noneho yubaka inzu ariko agendeye kuri ya pla y'iryo hema ry'ibonaniro Imana yarahaye Moses hanyuma rero urwo rusengero ruza gusenywa muri 607 imbere y'ivuka rya Yesu rusenywa n'umwami w'abami witwaga Nebukadinezari
umwami wa Babiloni bari warigaruriye isi yose kwa yaboraga ibihugu 127 ararusenya senya Yerusalemu abise barajyanwa miryango ibiri wa Yuda na Benyamini abandi miryango 10 yo yari mu majyaruguru ya Yerusalemu yitwa Samaria cyangwa Sigarira y'abapagani hanyuma yaho rero haca imyaka 70 Imana yongiye kubagarura iwabo baragaruka ari Ezira Zerubabeli na Yosuwa abo nibo baje mu cyiciro cya mbere baraza bongera bo bakusengero ubwo rubarongera rwubatswe bwa gatatu ko twabonye ihema ry'ibonano rero tubona usengero rwubatswe na Salomo tubonye no rwubatswe none na Ezira ko Ezira yarahagarariye amategeko y'Imana no kubaka inzu y'Imana ashingiye mu mategeko Imana yarabahaye hanyuma Zerubabeli yari gavana Yosuwa akaba umutambyi mukuru so hanyuma rero urwo rusengero amateka yongeye kutwereka ko rwongeye gusengwa n'uwitwa General Pompey uyu General Pompey w'Abaroma mu 337 ubwo Roma yamburaga abagiriki ubwami ikaba ariyo yigarura isi yose General Pompey rero niwe wongeye kujya i Yerusalemu arasenya urusengero haca imyaka myinshi nyuma rwongera kubakwa na Herode uno rwa kane Herode yubatse nanone ari ya pla bagenderaho yihema ry'ibonaniro nyuma yaho Yesu aje rero isomye ubutumwa bwo kwanditswe na Luka 19 umurongo wa 41 kugeza 44 Yesu yarahageze biratubwira ngo ageze hafi abantu umurwa arawuririra aravuga ati nawe uyu munsi umenye ibyagwesha amahoro ariko noneho bishwa amaso yawe kuko iminsi igiye kuza ubwo abanze bazakubaka uruzitiro bazakugota bazakurinda cyane impande zombi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe ntibazagusigira ibuye rigeretse kuri nditajugunywe hasi utamenye igihe wagenderewe ni ukuvuga ngo ubwo buhanuzi Yesu yavuze Yesu anaburira Abayuda abaha n'ibimenyetso bizagaragaza ko Roma izagota Yerusalemu ikayisenya ababwira ko bazahungira mu misozi abari muri Yerusalemu hagati bazavuma bakajya mu misozi kandi avuga ko n'abazabari inyuma ya Yerusalemu mu misozi bari mu guhinga n'ibindi bahinga inzabibu batazagaruka muri Yerusalemu ababwira ibizabaho ko hazabaho kuboroga kwinshi ababwira ko abisere bazicwa uko niko byasohoye muri 70 mu gihe cy'umwami w'abami witwa Vespasien n'umuhungu we General Titus nibo nubundi basenye Yerusalemu kandi abayuda benshi baricwa batitaye ku buhanuzi Yesu yavuze nk'ukabikigiye no batita ku buhanuzi Yesu arimo aravuga tunyuzemo tunasoma ijambo ry'Imana tubereka ku isi irangiye kandi abitirwa izina ry'Imana bamaze kugotwa n'umwanzi nk'uko Yerusalemu yagoswe turashaka kubigisha inyigisho kugira ngo muyumve kuko nk'uko Yerusalemu yagoswe n'Abaroma nyuma yaho abantu bamaze kwicwa n'inzara bagatangira kuryana bo bwabo bikarangira Abaroma binjiyemo bagatangira kwica abarimo ni nako muri iki gihe abitirwa izina ry'Imana bari mu madini bamaze kugotwa umwanzi yamaze kubagota hanyuma inzara imaze kubica mu kwicwa n'inzara batangiye bo bwabo kugambana no kwicana no guhangana no kuregana muri za leta ubwo niko kuryana barimo bararyana ibisigaye rero nuko Satani agomba kubica ubugingo bwabo bukazarimbuka kuko Yesu yavuze ko mbere yuko agaruka ibyo bigomba kubaho yafashe Yerusalemu gusenyuka kwayo ayigereranye no kugaruka kwe mbere yuko agaruka ko ariko bizabanza kugenda ndetse anasobanura ko hari n'ibindi bizabaho intambara imwazi intambara n'ibindi so iyo nigisha dushaka kubigisha tubereka kuntu abantu bitirirwa izina ry'Imana ubu bamaze kugotwa nk'uko Yerusalemu yagoswe n'Abaroma kuva muri 66 nyuma y'ivuka rya Yesu yagoswe na generali Celsius Garius muri 66 nyuma yaho amenye ibirimo kubera iwabi Roma afata ingabo aragenda abayuda barafungura Yerusalemu bagenda bakurikira babica umugenda bagira ngo birarangiye kandi nicyo kimenyetso Yesu yarabahaye ko bakwiye guhunga kuko yari amaze imyaka ahagose ariko yumvisha ibirimo kubera i Roma umwami w'abamara muhamagara aragenda abayuda ati tubabonye rero uburyo tubica babara bakurikira muri 70 noneho wasimbuye uwo Celsius Garius witwa General Titus umuhungu umwami w'amitwa Vespasien niwe noneho wagarutse agota Yerusalemu abayuda babura aho basohokera basohokaga yaricwaga barya ibyabo byose birashira inzara irabica batangira kuryana bo ubwabo ababyeyi bakarya abana babo barya impu zari ku nkweto zabo barya imikandara y'impu ibyo nabyo birabashirana
uyu munsi rero nibwo buhanuzi twicayemo tuzabibabwira kandi muzabyumva neza kuko tugeze mu bihe bikomeye cyane. So nukuvuga ngo rero twebwe nka ministeri ya Iron Family of Jesus Christ Ministries International cyangwa se AFGMI ni magambo ahinnye AFGMI n'umuryango uhagurukiye kwamamaza ubutumwa no kugaragaza umucyo w'ukuri k'ubutumwa bwiza bwakwiye kuvugwa bwahinyuwe n'abantu benshi bitewe n'amadini babayemo. Abandi ntibamenya ko ubwo butumwa bwigeze bubaho kandi turashaka kubereka uburyo aya madini nyine ya deviyo misiyo kuko ba misioneri bazanye ubutumwa babukwiza muri Afrika ndetse no muri Aziya n'ahandi mu 1800 na kugeza mu 1900 bo bari bari gusohoza icyo Yesu yavuze kugenda na magambo usanga muri Mariko 16:15 havuga ngo nimugende mwigisha bari mwibose ubutumwa bwiza uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwa hiteka ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi avuga ibintu bitanu cyambere bazirukana amadayimoni mu izina ryanjye cyakabiri bazavuga indi mishya cyagatatu bazafata inzoka icyakane nibanwe n'ikintu cyose cyica nacyo kizabatwana hato icyagatanu bazarambika ibiganza ku barwayi bakire abo nabemereye kugenda basohoje icyo Yesu avuze kugenda ntabwo ari ukwicara eh hanyuma muri Matayo 28:19 nimugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa mubahindure kuba abigishwa ntabwo ari kubahindura ngo baba bacu ahubwo ni ukubahindura kuba abigishwa ba Yesu kabiri ngo mubabatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera gatatu mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose kwitondera iki gitabo gikwiye kwitonderwa abitwa ko bahagarariye amadini ya Gikristo mukure kwigisha abayoboke banyu kuko Imana izababaza yituma mutakoze icyo umwami yabatumye. Ni mpamvu abantu benshi babaye mu madini mu buryo bwo kwenjoyinga iby'agakiza ariko ntibaza agakize cyaricyo ntibazi gutandukanya ibihe n'iminsi n'imyaka mu buhanuzi ngo bamenye imyitwarire bagomba kwitwaramo mu gihe bagezemo kuko ntibigeze bigishwa kwitondera iki gitabo ntabwo bigeze bigishwa ngo abanyeshuri bige kandi Bibiliya yavuze ngo mugende mubahindurire kuba bigishwa. Umuntu wese umaze kwakira Yesu umwami n'umukiza nta kindi tuba tumuhinduriye ni ukuba umwigishwa ntabwo ari ukuba umwigisha kwigisha biza nyuma ahubwo ni ukuba umwigishwa. Niba bakubwirije ubutumwa ukava mu byaha ukakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nta kindi baguhinduriye kuba umwigishwa wicare wige usobanukirwe neza. Abanyamadini murimo murabisohoza ibyo umwami yababwiye muri kwigisha abantu cyangwa murirwa mubakura amafaranga mubakama nayo batigeze bahabwa. So iyi niyo misiyo rero nka AFGMI turi gusohoza ni ukugenda si ukwicara. Abamisiyoneri batubanjirije baragiye abo babyaje ubutumwa bwiza bahita bubaka inzu zo guteraniramo arizo sare barabeshya ngo ni insengero kandi ari sare kuko urusengero turarubonye urusengero rwa gatanu uyu munsi tubonye insengero enye rwubatswe na Mose rwubatswe na Salomo rwubatswe na Ezira rwubatswe na Herode ndetse n'urw'Imana yubakiye ubwayo kuko Pawulo abivuga mu bice bitatu by'urwandiko rwa mbere cy'aba Korinto 16:16 aravuga ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi kumwuka w'Imana aba muri mwe biratangaje kubona abantu bemera kubeshywa bakakira ikinyoma cy'amadini kugeza ubwo babeshywa ko inzu twiyubakiye y'amabati n'amatafari irimo amakaro cyangwa irimo sima irimo nibindi tukemera kwakira ngo ni rwo rusengero kandi Bibiliya ivuga ko urusengero ari umuntu. Ubundi umuntu ni we rusengero rw'Imana umuntu ni we nzu y'Imana umuntu ni w'Imana ibamo. Abakora urwandiko rwa mbere bice 3:9 Pawulo yaravuze ngo kuko twembe Imana ariyo dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo eh kuko twembe Imana ariyo dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo. Urwandiko rwa kabiri yandikiye abakorino Pawulo
Nicho bitandatu murongo wa 10 na gatatu na 17. Hari ijambo rivuga ngo mbese urusengero rw'Imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa. Ko turi urusengero rw'Imana ihoraho nkuko Imana yabivuze ati nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Aravuga ngo nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye ni ku Uwiteka avuga kandi ntimukore ku kintu gihumanye nanye nzabakira kandi nzababera so namwe muzambera abahungu n'abakobwa ni ku Uwiteka ushobora byose avuga. Niba Imana ivuze ngo nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo, ntabwo Imana ituye mu nzu zubatswe n'amaboko y'abana b'abantu. Urusengero ni wowe, urusengero ni wowe Imana yaremye, inzu y'Imana ni wowe, ni wowe Imana ituramo. Izi za organization zashyizweho zangije ibintu byinshi. None aba bantu rero batangije amadini bahise bakora ikinyuranyo cy'abamisiyoneri bajyanye ubutumwa bwiza cyangwa babagejeje ubutumwa bwiza, kuko abamisiyoneri ba missionari ba ku isi yose bavuga ubutumwa bwiza, abo babwirije bo bahita bakora ikinyuranyo gikomeye, bo bubaka inzu zo guteraniramo, bahita bashinga ibyo bita ngo ni amakorali, bahita bashyiraho abadiakoni, bubaka sisiteme yo gushyiraho amadisipurine ndetse n'amabwiriza abagenga, ubundi abantu bakaza bakicira muri izo nzu bakajya bazisaziramo nta usohoje iyi misiyo yisavuze yo kugenda, kandi bakarinda basaza batanasobanukirwa Bibiliya. Kandi Bibiliya yatubwiye ngo dukwiye kubigisha kugira ngo mubyitondere. Ntabwo ushobora kwitondera icyo utigishijwe. Niyo mpamvu abantu bakwiye kwigishwa Bibiliya cyane ku rwego rw'ejo. None se Beneda, murumva atari ikibazo gikomeye kweri? Ntabwo mwumva ko ari ikibazo. So iyi ni ministeri y'abantu bamaze gusobanukirwa ko amadini yose ari Babuloni, nkuko mu byahishuwe ibice 18 murongo wa 4 havuga. Hari ijambo rivuga ngo bwoko bwanjye ni muyisokemo kugira ngo mwe kwifatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no kubihano byawo, kuko ibyaha byawo byarundanyijwe bikagira mu ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Bibiliya yivuze Babuloni bivuze urudubi rw'amadini yose, imyizerere itandukanye yahurijwe hamwe iri hano muri iyi si. Kuko kugeza gakanya ni ukuvuga ngo imyizerere ya kristianisme ndetse n'indi myizerere y'amadini atandukanye, yaba amadini ya gipagani, yaba amadini ya gipfumu, mbega imyizerere yose iri hano muri iyi si bamaze kubihuriza hamwe. Nimpamvu ejo bundi mwabonye ko bamaze kubaka inzu zihuza iyo myizerere yose hariya Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Ibi bimaze kubonwa n'abantu benshi. Hari inzu ya Islam, ubwo ni umusigiti, hakaba inzu ya Catholic, hakaba n'inzu ya Judaism. Ni icyicaro gikuru bubatse gihuza iyo myizerere yose, kuvuga ngo amategeko ayobora abayoboki bose bafite imyizerere itandukanye no mwisi azaturuka aho ngaho. Icyicaro cyararangiye, bimaze iminsi abantu babikurikira. Niyo mpamvu icyo cyitwa Babuloni kimaze kubakwa na Satani, Imana iri kuburira abakirimo mu bwoko bwanjye ni musoke muri Babuloni. Abantu rero bamaze kumenya ukuri bamaze kugenda basohoka mu madini ari benshi. Abo bose bamaze gusohoka nibo bari kubaka ikintu cyitwa ubumwe, kugira ngo noneho biga Bibiliya babashe kwitondera kandi bajye kwamaza ubutumwa bwiza bwa Imana. Abo nibo bitwa AFGMI, ni umuryango w'abana b'Imana bari kuva mu madini bari kwiga Bibiliya ku rwego rukomeye kandi bari gusoza icyo Bibiliya ibabwiye. Mu yandi magambo baragendera ku ijambo rya Bibiliya gusa. Ikibazo cyose bagize barabaza Bibiliya, icyo bafite cyose, yaba mu birebana no kubaha abatuyobora mu nzego za politiki z'isi, haba mu birebana n'imyitwarire ya tekinoloji muri iki gihe, yaba ibirebana n'indi myizerere yose iri hano muri iyi si, yaba ibirebana
na ya mihango yose amadini yakoraga ifasha abantu igatuma abantu badashobora gusoka mu idini ngo nimva mu nzashingirwa gute nzashingira gute nimva mu nzabatizwa gute cyangwa se bazabatiza abana banjye gute cyangwa abana banjye bazabasengera gute nimvamo nzajya kwigaburo gute nze ese mpfuye cyangwa mpfushije ninde washingurira ibyo bibazo byose ntahandi abantu barimo kubibaza muri bibiliya kuko ibingibi birareba mu Kristo wese wamaze gusobanukirwa ijambo ry'Imana nimo bibiliya yavuze ngo tubigishe kwitondera ibyo Yesu yasize avuze byose kubyitondera ni ukubanza ukabimenya ukabasha kubishyira mu bikorwa icyo wamaze gushyira mu bikorwa egare kubyitondera iyo abantu bashaka kujoininga uyu muryango kuko tugira urubuga ruhuza abanyamuryango bose bigira ijambo ry'Imana dupangira gahunda zose izo gushyingira izigaburo ryera n'ibindi byose mbega bigendanye n'umurimo w'Imana dufite urubuga twese duhuriraho rwa WhatsApp ariko bari mu bigo bitandukanye bamwe tugenda tubageraho umuntu tujoininga ni umuntu wamaze kuva mu idini tari mu idini ukiri mu idini ntabwo wemerewe kuza kutujoininga kuko yuje tugukuraho so urareba aho ngaho uri kurikirana ikiganiro reba hasi muri description ahanditse intego za Iron TV urebe munsi izo ntego za Iron TV urasanga link ya WhatsApp ukoremo ujoininge turakwakira uza urivuga kwivugaho wabaga idini wahozemo amazina yawe naho tuye kugira ngo tubashe gufatanya umurimo w'Imana aho uri wose tujye tukugeraho cyangwa bumwegeranye bose ba Kristo wagenzi wawe babashe kuba bamenya ngo mwene data arahana abo ni abantu bamaze kumenya ko uru ruhurirane rw'amadini icyo bita ekuminizimi rumaze kugira icyicaro Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu minsi mike amategeko agiye kujya ava ibwami aho ngaho abantu bose bakashya mu bikorwa kandi abarokore cyangwa abanyamadini ya Gikristo ntibazabimenya kuko bizabihabwa abapasiteri cyangwa ababishop cyangwa abaposo bo babizane bifashije bibiliya mu bikore murimbuke uko mugumamo niko mugiye kujya mwakira inyigisho z'ubuyobe mwakira ibibarimbuza kuko mwafasha abayobozi b'amadini babayoboye mwumva ko ari bo nzira ni umuyandi magambo bahindutse abahuza hagati yanyu n'Imana kuvuga ngo pasiteri cyangwa bishop cyangwa aposo niwe muhuza uri hagati yawe na Yesu nta wumva ko udashobora kugera kuri Yesu pasiteri adahari cyangwa bishop cyangwa apotere wawe cyangwa padiri cyangwa musenyeri cyangwa kardinal runaka cyangwa papa n'abandi bantu ariko bibiri ivuga yuko buri wese akwiriye kwizera Yesu Kristo kandi akigira imbere ya Yesu bakivuganira ariko abantu mwafashe abayobozi banyu mwumva ko agomba kuba hagati yawe na Yesu akaba ari ukugeza kuri Yesu niyo mpamvu inyigisho zose z'ubuyobe zigiye kuza ziva muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Abu Dhabi muziye kuza muzakira kuko amakonferensi yose azazaba ni abayobozi banyu zaba yarimo amabwiriza bazaza bahabwa muzamuha muhari kandi nibayazana ntibazayavuga uko bayabwiwe bazifashisha bibiliya babashe kuyezesha ijambo ry'Imana kandi ibyo babwira ari ibibarimbuza niyo mpamvu Imana ivuga ngo ubwoko bwanjye nimusoke muri Babuloni mwe kwifatanya n'ibyaha byawo kugira ngo mudahabwa no kubihano byawo kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru kumana so ikara gaciyeho rero hanyuma uyu munsi ngarutse kubasobanura neza ibintu bigeze kuri birindwi uyu munsi tugiye kwiga ibinyoma birindwi abakristo cyangwa se abayobozi b'amadini ya Gikristo bigishije abayoboke babo kugeza ubwo abayoboke babo babifata nk'ukuri kandi nta hantu babisanga muri bibiliya agakiza kacu tugakura muri bibiliya igihe cyose ubwiwe ibintu ibyo bintu kabutaza ahantu byanditse muri bibiliya ntukabyemere nk'ukuri kuko nta kindi kintu kizatwemeza Imana ni ukuba twize ijambo ry'Imana hanyuma tukarishyira mu bikorwa ibindi byose bivugwa biri inyuma ya bibiliya ntabwo bihesha agakiza ngiye kubabwira rero ibinyoma birindwi bimaze imyaka myinshi abayobozi b'amadini ya Gikristo babyigisha n'amadini atari Gikristo nabo bakaba babyigisha kuko babihuriyeho ariko ibyo binyoma bakagaragaza ko bibiliya ibivuga kandi muri bibiliya mu ijambo ry'Imana ntabyo wasangamo ibyo binyoma uko ari birindwi bikaba byaratumye abantu babaho bibeshya ko bajya mu ijuru kandi batajyayo rimwe na rimwe bakanabeshwa ngo buze umwuka wera kandi atari umwuka wera buze ahubwo ari umwuka wa Satani ikinyoma cya mbere ni iki ni ikinyoma kivuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga
Bibiliya yose uyifashe ukayisoma yose ubashe kuyisoma cyane nk'isezerano rishya kuryakira ryo nta nicyo wasanga ikintu kitwa itorero havugwamo ibindi nta hantu wasanga iryo jambo rivuga ngo itorero rya Kristo ri mu ibanga. Icya kabiri ni ikinyoma kivuga ngo itorero rya Kristo rirererwa mu idini cyangwa se ngo idini ni umurezi w'itorero. Nta hantu ibyo wabisanga muri Bibiliya. Ikinyoma cya gatatu ni kivuga ngo buri dini ryose ririmo umugeni wa Kristo Yesu. Ibyo nta hantu wabisanga muri Bibiliya. Ikinyoma cya kane ni kivuga ngo nta dini ritazavamo umugeni wa Yesu. Ibyo muri Bibiliya nta birimo. Ikinyoma cya gatanu ni kivuga ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Aho ushobora guhita wibaza ngo none ubwo itorero ryavuzwe ni irihe, kuko context uyu muririmbyi yarivuzemo kuko iyi ni indirimbo ya 40 ndibwira indirimbo ya 41 indirimbo ya 41 mu ndirimbo z'agakiza. Ndumva ari igitero ni cya gatatu hari kivuga ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Noneho aka kantu abantu bakakavuga nk'aho kanditse muri Bibiliya, nta nubwo iryo jambo riri muri Bibiliya, riri mu ndirimbo umuririmbyi yaririmbye muri kantike. Noneho wamubwira ngo ariko hariya ahantu uri ko mbona ushobora kuzarimukiramo ko nta butumwa buriyo, atumva we n'ijambo ry'Imana avuga ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Buri dini ryose ririmo umugeni wa Yesu, uko agahita bikubwira nyine. Nyamuneka ibyo bintu wabisomye hehe muri Bibiliya? Ati ibyo tubyihorere, Bibiliya ni ishyamba, Bibiliya ni inyanja, Bibiliya nta muntu upfa kuyisukira. Uko nyine agahita akubwira gutyo kubera ibyo binyoma yapakiwe kuva kimara kubeshywa ngo yizeye Yesu Kristo, byamuteye kuba igipfamatwi cyo gukumva ukuri umuntu ashaka kumubwira kwa Bibiliya. Ntagashaka kumva Bibiliya agira ngo akomeze abe mu myizerere idafite suruse, idafite isoko cyangwa idafite foundation. Suruse ariryo jambo ry'Imana, foundation ariryo jambo ry'Imana. Ni ibintu byo mu kirere yabwiwe kuva abeshywa ngo arizeye Yesu Kristo ngo aramwakiriye. Niyo mpamvu ushatse kumubwira ukuri wahita guhunga. Noneho icyo ni ikinyoma cya gatanu kivuga ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Tuzagaragaza itorero rivuzwa ahangaha ni irihe, naje mbibabwire. Kuko abantu babyumvise nabi bagira ngo uyu muririmbyi yaririmbye ngo buri muntu mu idini ryose, yaba Islam, yaba Catholic, yaba Adventist, yaba Apostolic, yaba Restoration Church, yaba Healing Center, yaba Miracle Center, yaba Zion Temple, yaba ADEPR, yaba Anglican, yaba EPR, yaba Methodist Libre, yaba Yesu Ashimwe Church, yaba Ararume Ministries n'ibindi n'ibindi, agira ngo mbega uyu muririmbyi nibyo yavugaga? Oya, icyo turakibereka. Uyu muririmbyi indirimbo arimye ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo, bitandukanye n'ubwo buryo wabyumvisemo. Icyo ni ikinyoma cya gatanu. Ikinyoma cya gatandatu ni kivuga ngo Bibiliya ivuga ngo ntimugacire abantu imanza ngo ninde wabicije ku ntebe y'imanza. Icyo nacyo ni ikinyoma, kugeza ubwo umuntu mwereka ukuri ukamwereka ibinyoma yicayemo bituma adakizwa, agahita akubwira ngo we ngo kuki judging abantu, ninde yaguhaye kuba umujaji w'abantu wirwa ujajinga mwebwe inyigisho mwigisha n'inyigisho zo kujajinga n'inyigisho zo kujajinga amadini n'inyigisho zo kujajinga abakozi b'Imana? Kubera ikinyoma babwiwe ngo ntabwo twemere gucira abantu iki urubanza. Gishingiye ku kirero rimwe na rimwe akaba adafite n'umurongo muri Bibiliya, ariko hashingiye ku ijambo Yesu yavuze ngo mbere yuko utokora agatokorwa ko mu jisho rya mugenzi wawe uzabanze urebe umugogo uri mu ryawe. Ati rero mwirirwa mutokora udukorwa turi mu bandi nimutarebe utubarimo. Nshaka kubereka ikinyoma gituma abantu bose bumvishe icyo kinyoma badashobora kumva icyo Yesu ashaka kuvuga ahangaha. Ikinyoma kivuga ngo ntitugacire abantu imanza, kugeza ubwo umuntu ushobora kumwereka inzira, unamwereka ko ahari azarimbukiramo, unamwereka ko ibyaha ari gukora byamutera kurimbuka cyangwa idini abarizwamo nta kiriyo, ahubwo agahita avuga ngo twabaye ngo abajaji, twitwa tujajinga abantu ngo kandi Bibiliya itubuza gucira abantu imanza. Bibiliya inyemerera kugucira urubanza niba uri mwene data, warubizi neza aho turahaza. Kandi ninjira mu madini murimo ndasanga ahubwo muhora muzicirwa buri munsi.
kandi mukazicirwa nabo bapasiteri babayoboye aba bishop aba apostle kandi muhora muzicirwa buri munsi ariko twe turabere kukuri wayangura cira abantu imanza ngo butumwa ngo utanga rwo gucira imanza twe nago duci imanza we kandi niyo twacura ubanza twaba ducura ubanza rwo kuri kuko bibiliya niyo tuba tugaragaza tuba twerekana ijambo ry'Imana nago tuvuga ibyacu twe nago ubutumwa tuvuga bushingiye ku magambo gusa tuvuga ubutumwa twerekana iki ijambo ry'Imana ngira gute bivuga bivuye ngo rero ntaga ritwe duci imanza ahubwo ni ijambo kuko Yesu yigeze abibwira abafarisayo yarababwiye ngo mwitekereza ko naje kubacira witeka ngo sinaje kubacira witeka ubwo amagambo mbabwira ijambo mbabwira niryo rizabacira witeka ku munsi w'amateka nkuvuga ngo ijambo ry'Imana ryo ubwaryo rihishura ikinyoma no kwandura kuri mu mitima y'abantu abantu rero badashaka kumva ko kuri ngo bihane uwo basigara bashinja uwerekanye ijambo ry'Imana ko ari kubacira iki urubanza aho gutunga gatoki ijambo ry'Imana ati kuki munshira urubanza yemwe ijambo ry'Imana agatunga gatoki uri mweretse kubera ko umuntu anangiye umutima nareba n'abazarimbuka icyo ni kinyoma cya gatandatu ikinyoma cya karindwi ni ikivuga ngo hariho umwana wo kurimbuka n'umwana w'ubugingo icyo ni ikinyoma cya Satani yabibye mu bayobozi b'amadini ndetse no mubari mu madini kugeza ubwo bagaragaje ko hariho umwana wo kurimbuka n'umwana w'ubugingo cyangwa se bagaragaza ko hariho abantu bagenewe kubona ubugingo n'abandi bagenewe kurimbuka ibyo ndiyo tugomba kuganiraho duhere ku cyambere rero icyambere kivuga ngo itorero rya Kristo Yesu riri mu ibanga ese koko ni ukuri mwebwe mudukurikiye murimo kumva ubutumwa bwiza mudushakire umurongo uvuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga physically mutwere kuko nyine ntimugire ibindi bintu mutuzanamo umurongo precise ukavuga ngo itorero rya Yesu riri mu ibanga kandi uyu ni umwuka wuzuye mu bantu ku isi yose bavuga ngo barizeye kandi uyu mwuka ni umwuka uturuka ku mubisi umwuka uturuka ku Mana ninde wababwiye ko itorero rya Yesu riri mu ibanga nshaka kubasobanurira ahantu iyo niyo ngingo ya mbere irebana n'ikinyoma abantu bigishijwe kugeza ubwo kibateye kuba mu buzima bwo kudakizwa no kutahishurirwa ahantu bariko bazaharimbukira ngo bahave kubera ko babwiwe ngo itorero rya Yesu riri mu ibanga si kuko ni ukuri koko ubwo rero ubukristu bwawe bwa buri mu ibanga nta nubwo wakwiri ubivuga ubwo rero wamuririmbye waririmbye ngo nge ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa yaba yarabeshyaga niba itorero rya Yesu riri mu ibanga ubwo ubukristu bwacu no kwizera kwacu byo twizeye ni ibintu by'ibanga bitazwe ubwo mu yandi magambo twikuba mu buzima twidegembya vuga uti ngiye kujya mu ijuru kwanjye biri mu ibanga nanjye ubwanjye simbizi simbizi niba ndi umukristo simbizi niba koko ndi umwizera ibyo ni ibintu by'ibanga ry'Imana murumva iyigisho y'ikinyoma idashingiye kuri bibiliya idafite source mu ijambo ry'Imana idafite foundation mu ijambo ry'Imana iyi nyigisho imaze koreka abantu benshi akaba ari Satani wayizanye kugira ngo abone uko yoroganiza iki kintu kirebana n'amadini ashyiremo system ye yo gutuma abantu bakomeza kurimbuka ubugingo bwabo bukomeza kugenda buyenga kugeza ubwo barimbutse kuko babwiwe ko cyangwa babwirwa ko ubukristo bwabo kwizera kwabo biri mu ibanga nabo ubwabo batiyizi bizwi n'Imana gusa none bigatuma rero bwa buyobozi bugenda kuri system ya Satani buzana inyigisho z'abadayimoni bukazana inyigisho z'ibinyoma bukazana inyigisho zishingiye ku marangamutima yabwo ndavuga ubuyobozi bw'iryo dini cyangwa amadini mubamo ndetse bukazana n'inyigisho zishingiye ku irari ry'iby'isi babashakaho wowe nduhishurirwe ko uhishemo ikinyoma cya Satani kuko uvuga ngo ndamutse mvuye aha nshobora kurimbuka kandi kuba ndi hano nubwo batwigisha ibitari ibyo ariko system ihari
nigaragaza ko mfite address yanjye yaho mbarizwa hanyuma iby'ubukristo ubwo cyangwa ibyo kuvuga ngo nditorero byo biri mu ibanga ntago nge mbizi bizwi na Yesu se koko ndongera mbabazi itoro rya Kristo riri mu ibanga mushakire verse verse biblique ivuga ko itoro rya Yesu riri mu ibanga munyandike muri comment nzazisoma ariko giyewe ngiye kubeka ku itoro rya Yesu ritari mu ibanga mbereke ni ingaruka zikomeye abantu bari mu madini ku isi yose babitswemo iki kinyoma cyo itoro rya Yesu riri mu ibanga bagiye guhura nazo niko ubundi hari icyo bita Eglise locale cyangwa se local church mu Kinyarwanda bisobanura ngo itorero ry'akarere cyangwa se itorero ribarizwa ahantu runaka hakaba noneho n'ikindi yibavuze Eglise locale local church itorero ry'akarere abakristo bafite ahantu babarizwa hagaragara physically baragaruka bagasobanura ko abakristo nubwo bafite ahantu babarizwa ariko nabo ubwabo batizi yuko bazajya mu ijuru cyangwa bakijijwe kuko bataba bati oya muri abo ngabo bafite ahantu babarizwa niho hari imitorero ryo mu mwuka twebwe tutazi church of spiritual bakerekana no ko hariho n'itorero ryo mu mwuka church of spiritual ariko ndashaka kubabwira yuko itorero ry'akarere ni naryo torero ryo mu mwuka ubukristo bwanjye nawe ubukristo bw'abakristo bagize ahantu babarizwa runaka imana ishaka ko bugaragarira isi kandi banyirabwo nabo bakabihamiriza isi ko bakijwe kandi bazajya mu ijuru biramabaza kuba ushobora kwihamiriza kuzajya mu ijuru warangiza ukaba ufitemo confusion wowe wifitemo confusion ivuga yuko ubukristo bwawe buri mu ibanga nawe utabizi neza kandi ukagaruka ukongera ugahamya yuko ngo uzajya mu ijuru usibyeho kubera inyigisho imeze itya ya confusinze benshi ku isi nibuza nka 98% ku ijana uyu mubare waba bantu mvuze ubarizwa mu madini yose ya gikristo ari hano muri isi 98% ku ijana bari confusinga mu birebana no kuba bemewe n'Imana cyangwa se bashobora kujya mu ijuru kuko ubukristo bwabo buri mu ibanga ubwabo ntibiyizera ko bakijijwe ubwabo ntibiyizera ko ari itoro rya Kristo ko bavuze ngo itoro rya Kristo ngo ari itorero rya Kristo ryo mu buryo bw'umwuka irihe itorero rya Kristo rya karere Eglise locale local church ni naryo ryitwa church of spiritual ni naryo torero ryo mu mwuka kuko uwo muntu wamaze kwizera Yesu Kristo akaba ari itorero rya Yesu ni nawe kandi uzazamurwa kurwe mu isi ahindurwe reka mbibereke niki kigaragaza ku itorero ry'akarere cyangwa se Eglise locale local church ari naryo torero ryo mu mwuka rya Kristo nuko Yesu yagaragaje yuko ubukristo bwacu hari ikigomba kubugaragaza ko turi abana b'Imana tuzajya mu ijuru koko nuko ngo itorero rya Yesu ngomba kuba ndireba nkamenya ngo rira ni itorero cyangwa mvuga ntihara nta torero rihari kuko inyigisho ya gatanu ivuga ko tutemere gucira abantu imanza ivumburwa n'iyi nyigisho ivuga ko itorero rya Kristo riri mu ibanga kuko iyo uvuze ngo ariko ndi kureba nkabona abantu bari hariya babarizwa kwa Apostle Rugagi cyangwa kwa Bishop Rugagi nkareba abantu barizwa hariya kwa Apostle Gitwaza nkareba bari hariya bari kwa Apostle François ndimo kureba nkabona nta torero rihari abona bari yo bazarimbuka ate atumva we itorero rya Kristo riri mu ibanga ntukagira ikintu uvuga riri mu ibanga ati ntukiri gucira abantu imanza ubajajinga urumva ka kantu kitwa guca imanza kavumbuwe n'iki kivuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga kuko riri mu ibanga rero wowe ntushinzwe kumenya ibyo mu ibanga bya Yesu nubijyamo urabugiye gucira abantu iki imanza rimwe na rimwe bakaba bakubwira ngo umuntu ngo ushobora ngo Satani ngo amenyera umuntu akora icyaha ariko ntamenyera aho yihaniye icyo ushatse kuvuga ni iki ngiki ni ukuvuga ngo itorero rya Kristo local church Eglise locale itorero ry'akarere ni naryo torero ryo mu mwuka rizabona Yesu
kuko ubu Kristo bugomba kuba bugaragarira amaso y'umubiri abantu bakabubona ku buryo nkureba havane no kuri toro ya Kristo kandi uzajya mu ijuru cyangwa se ngakure nkavane hoya urabyitirirwa ariko ntabwo uzajya mu ijuru kandi ibyo ndabyemere kubivuga kubera iki rero katurebe igihamya kigaragaza ko itorero rya karere Eglise Locale doko church abantu tubona bajya gusenga bajya batwara bibiliya bavuga ngo barizeye nibo torero ni nabo kandi bazajya mu ijuru kandi nabo bazarimbuka nta kindi kintu cyo mu mwuka Imana izavana muri abo bantu icyo mwita ngo ni itorero ryo mu mwuka mukerekana ko abo bantu babarizwa ahantu runaka ngo nubwo bahabarizwa ngariko maho ngaho muri abo bantu barizwa aho ngaho ngo ni naho Yesu azakuramo itorero ryo mu buryo bw'umwuka hoya icyo kigaragara ni nacyo nubundi Yesu azacyura niba kigendera mu byo Yesu agiye kuvugira ngo tugiye kwerekana kandi icyo kigaragara loko chat nicyo ndeba nkamenya ko Yesu afite umugeni cyangwa se bose bazarimbuka bitewe n'imyitwarire yabo ndetse n'inyigisho bakira aho hantu ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 7 umurongo ni umurongo wa 13 na 14 giza ku murongo wa 20 haravuze ngo munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abanyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abanyuramo ni bake murongo wa 15 mwirinde abahanuzi bazaho muri basa n'inama ariko imbere y'amasega aryana muzabamenyera ku mbuto zabo mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu ni uku giti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko giti kibi cyose cyera imbuto mbi ni uku giti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko giti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto nziza ntikibasha kwera imbuto mbi kandi igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro nuko muzabamenyera ku mbuto zabo njyewe akenshi ndi kuvuga ijambo ry'Imana mba nifuza ko umuntu wese unkurikiye yita ku magambo dusomye ukayanaliza ukayatekerezaho umwanya kugira ngo wumve neza ibintu ntagari gupfa kwirukanga aya magambo Yesu avuza yonyine ubwayo ahise atugaragariza ko ishusho y'itorero igaragara irebwa n'amaso y'umubiri itorero ryandi rizamubona ryandi azaza gutwara ryandi azakura mu isi atari bya bindi bavuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga kuko umuntu uvuze ko ubu Kristo bwawe buri mu ibanga abaguteye kwikonfuzinga kandi abakuvanyemo kwizera Yesu Kristo no guhamya icyuri cyo muri Kristo Yesu urugero naguha mbere y'uko aya magambo tuyajyamo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana cya mbere umurongo wa 10:11-12 haratubwira ngo yari mu isi ndetse ni wowe wayiremye nyamara abisi ntibamumenye yaje mu bye ariko abe ntibamwemera icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana icyo ni ijambo ry'Imana abamwemeye bose bakizera izina rye turavuga Yesu Kristo umwami wacu mukiza n'umucunguzi abari mu isi bose abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngabo nibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana bivuga ngo niba uramaze kwizera Yesu Kristo wavutse ubwa kabiri warabyawe nanone kandi uri umwana w'Imana 100% kuvuga ngo DNA yawe ni y'Imana ni kimwe kubera iki kubera ko umwana w'imbwa abari imbwa mwana w'ipusi abari ipusi mwana w'ingwe abari ingwe umwana w'impyisi abari impyisi umwana w'intare abari intare
niba twarabyawe n'Imana nuko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo twahinduwe twahawe ubasha bwo kugenduka abana b'Imana turabyarwa Imana iradutwitira na tubyara kandi bikaba byarabaye umunsi nizeraga Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye kuko tusoma mu Baroma bica 10:9 ngo ni watuza kanwa kawe kwese ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa nkabanzi ko ibyo bintu nabikoze natwe Yesu nk'umwami n'umukiza habyizera mu mutima nkakizwa mbavutse ubwa kabiri nkahinduka umwana w'Imana ijana ku ijana wayi wameza kwikonfuzinga yuko ntari umwana w'Imana kuki bagutera kwikonfuzinga kutari umwana w'Imana kandi bibiliya wize wasomye wamenye ibirimo iguhamiriza ko umunsi wizeraga Yesu Kristo ubyatuye ukabyizera wabyawe n'Imana ukagira ADN yawe n'Imana ikaba ari kimwe ndetse nk'uko Dawidi yanditse muri Zaburi ya 8:5 haravuga ngo umuntu n'iki kumwibuka cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera wenze kumugira nk'Imana aburaho hato ngo wamuhaye ubwiza n'icyubaro nk'ikamba umuntu n'iki kumwibuka cyangwa umwana w'umuntu kumugendera wenze kumugira nk'Imana buraho hato abizera Yesu Kristo turabana b'Imana niba turabana b'Imana turi Imana turi Imana ntoya kuko abanyarwanda bajya bavuga impfizi nta bitendera nka se kandi ifura na se ngo barangana icitonderwa nta rutuguru kura ngo rusumbe ijosi turabana b'Imana tukaba turi Imana natwe ariko tugomba kubaha umubyeyi wacu tukamwemera ko ari umubyeyi kandi tukemera amabwiriza n'amategeko aduha kuko ari umubyeyi wacu hari abantu babyise ngo ni Imana bibatera kwishyira hejuru no kwibona bagira ku rwego rw'uko bumva ahubwo baruta Imana ibihoraho nkuko Satani umwuka wamufashe nabo twebwe turi Imana ntoya ariko tugendera mu mategeko n'amabwiriza umwami yaduhaye Imana yacu yaduhaye none umuntu ukubwira ngo itoro rya Kristo ni mwibanga kandi itoro rya Kristo nabo bavuga ngo barizeye bavutse ubwa kabiri n'abana b'Imana none ubwabo ngo bari mwibanga bivuga ngo kubura umwana w'Imana ntabwo byizeye gutya mu bitekerezo byawe physically ni ibintu nawe udashyikira kuko biri mwibanga ntabyo uzi siko ko nukuri niyo mpamvu udakwiye no kubyirata none se wabibwira abandi wabibwira ko uri umwana w'Imana kandi ubwawe wikonfuzinga se ubwawe nturizera kuri uri umwana w'Imana uravuga ko ibyo biri mwibanga ntabyo uzi nawe ko kuri umwana w'Imana ko uzi umuntu gutera gushidikanya papa wawe kugezwa kubwiye ngo ariko waruzi ko buri iriya ushobora gusanga atari papa wawe uriya muntu ntabwo ari papa wawe neza ushobora gusanga atari papa wawe bika gutera gushidikanya kuri ari papa wawe abantu baze yigisha uvuga ngo itoro rya Yesu riri mwibanga bateye abayoboke bamadini cyangwa bivuga ngo barizeye gushidikanya kuri se ari bo data twese bizeye bakabaho mu buryo bw'ikinyoma bibwira ko Imana ibemera kandi itabemera kubera iki se kuko kwa kwizera kwabo cyangwa kwa kwizera kwawe cyangwa kwa kwizera kwanyu kuba kwarabaye icyo bita icyuka ntago ari kwizera nyakuri kuko niba nizera ko kuko navutse ubwa kabiri n'umwana w'Imana ntabwo nkwiye kuvuga ngo umwana w'Imana kwanjye cyangwa ubwana bw'Imana bwanjye buri mu mwuka nanjye simbizi neza buri mwibanga ntabwo mbizi hoye kandi bibiliya Yesu adusaba ko tujya kubihamiriza abantu nimutujya kumwamiriza imbere y'abantu nayo sinzi abahamiriza imbere gato imbere y'abamarayika be Yesu ashaka ko tujya guhamya ubumana Imana yadushizemo no kuba turi abana b'Imana tugahamya ubwana bw'Imana bwacu ko turi abana b'Imana kandi tukabihamirisha ibintu ugeze muri bitatu kuvuga gukora no gukiza abarwayi kwirukana abadayimoni mbega gufasha abantu no gukora imirimo myiza dufasha abantu ndetse tukanamamaza ubutumwa bwiza rero iyo bavuze ngo itoro rya Yesu riri mwibanga baba baguteye kwikonfuzinga kubirebana ko kubirebana n'ukuri umwana w'Imana nawe ubwo wikekeranya kuko ni ibintu biri mwibanga nawe utazi ariko niba wemera kuko kuri umwana w'Imana kuko byanyuze mu kwizera Yesu Kristo ntabwo ukwiriye kumva ko ubukristo bwawe cyangwa se kubura itorero ari ibintu byo mwibanga
Niyo mpamvu Abaheburayi 10:6 haravuga ngo ari kutizera nibishoboka ko ayinezeza kuko uwegera Imana wese akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Iyo bakubwiye ko ubukristo bwa buri mu ibanga bakakubwira ko kujya mu ijuru kwa ari ibintu by'ibanga na utabyizi utabizi neza niba rukuri, baba bakweretse ko ibyo wize yari icyuka atari ukuri. Kandi biratubwiye ngo ari kutizera ntibishoboka ko anezeza Imana. Utizera ntibishoboka ko anezeza Imana, kuko kwizera kwacu niko kutwemeza ko turi abana b'Imana sampurusa, niko kutwemeza ko tuzajya mu ijuru Yesu yaza none yaza ejo, niko kutwemeza ko iyi si dukwiriye kwigaragariza uburyo turi abana b'Imana, abantu batubona bakifuza guhinduka abana b'Imana nabo. No, iyo utizeye kuko uri umwana w'Imana no kugira ngo abantu ubahindure birakugora, kandi nawe guhinduka birakugora kuko urishidikanya bati okay, ntabwo mbizi niba byarabaye by'ukuri koko cyangwa se niba nditoro rya Kristo nshobora kuba mbyibeshyamo. Murumva ikibazo gihari? Yesu aravuze ngo mwirinde abahanuzi b'inyoma bazaho muri basa nk'inama, ariko imbere ari amasega aryana, muzabamenyera ku mbuto zabo. Aravuga ngo mbese hari abasoroma imbuto z'umuzabibu ku gitovu? Bibaho, biranashoboka kweli? Hari abasoroma imbuto z'umuzabibu ku gitovu ngo cyangwa imbuto z'umugenge ku mutini? Bibaho se? Bibaho ku mugenge wakwera imbuto z'umutini? Bibaho se ku imbuto z'umutini zakwera umugenge? Bibaho se ku igitovu cyakwera imbuto z'umuzabibu? Bibaho se ku muzabibu wakwera imbuto z'igitovu? Yesu aravuga ati oya, muzamenyera ku mbuto zabo. Kubera iki se? Ngo kuko igiti cyose niko avuze hano, nuko igiti cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Nuko uvuga iki rero? Niba koko njyewe mvuga ngo narize Yesu Kristo, ubwo nahindutse itorero. Ku itorero rya Kristo nabizera bose bari bano ku isi, ariko abizera nyakuri hari n'abatarabizera nyakuri. Niba rero nemera ko ndi umwizera nyakuri, nkwiriye no kugaragaza ubwizera nyakuri bwanjye, kandi abantu bambona bakamenya ko ndi umwizera nyakuri, nzajya mu ijuru ntibashidikanyeho. Niba dufata itorero ry'akarere local church, eglise locale, tukavuga ngo muri iryo torero ry'akarere niho harimo itorero ry'umwuka. Kinyoma gikomeye, gikomeye cyane, kuko iryo torero ry'akarere niryo Yesu arimo kubwira ngo mugomba kugaragaza imbuto mwera. Niba muri abana b'Imana kuko mugomba kwera imbuto zigaragaza ko muri abana b'Imana. Yesu avuze ko itorero rye riragaragara physically, itorero rya Kristo riragaragara, rirafatika, rikorwaho, ntabwo ari itorero ryo mu mwuka. Hoya, iryo torero rikorwaho rigaragara ni naryo torero ryo mu mwuka, kandi kuko niryo rizava muri iyi si. Kuvuga ngo umwuka wa Yesu ari muri iryo, ni mpamvu ryiswe itorero ry'umwuka. Umwuka wa Yesu ari muri iryo, ariko noneho physically riragaragara, rikorwaho na abakristo babarizwa ahantu runaka. Noneho ikigaragaza ko rero bazajya mu ijuru ni imbuto Yesu ari kugaragaza. Niba izo mbuto tutazibona, dushobora kuvuga yuko aho hantu natorero Yesu ahafite, maze kandi wowe wayobejwe n'inyigisho zo kuvuga ngo riri mu ibanga, ugasigara uvuga ngo turi kujajinga, ngo turajajinga abantu. Kose koko nibyo? Yesu agaragaje ko itorero rye rigaragara kandi rifatika, rikorwaho mu buryo bw'imbuto z'umwuka. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Bivuga ngo izo mbuto nizo zanyemeza kuri umukristo koko, nizo zanyemeza kuzajya mu ijuru. Nawe ubwawe nizo zikwemeza kuzajya mu ijuru kurimo kuzera. Ntabwo ari ibintu byo mu mwuka byo mu ibanga bitazwi. Iki kintu cyo kuvuga ngo itorero rya Kristo mu ibanga, iki kintu cyo kuvuga ngo itorero rya Kristo riri mu ibanga, ni nacyo kizana biriya bintu bitatu nahereyeho. Ikivuga ngo idini
ngo numurezi witorero ikivuga ngo nta dini itarimo umugeni wa Yesu ikivuga ngo buri dini ryose rizakomokamo umugeni ubwo ni kuvuga ngo aho ni kugera Yesu agarutse igihe zabagarutse hose ngo buri madini azavamo ababivuga murababaza mukantera agahinda ibyo bintu bitatu bindi mvuze bikururwa n'icyo kuvuga ngo itoro rya Kristo riri mu ibanga ko yita kubwira ngo kuko riri mu ibanga buri dini ryose ririmo kuko riri mu ibanga nyine ushobora kubona muri rya dini nta atarimo ariko kuko itoro rya Kristo riri mu ibanga nyamara ariyo ushobora kuvuga ngo muri Isilamu nta mugeni uriyo ariko itoro rya Kristo riri mu ibanga kumbi muri Isilamu umugeni ariyo ushobora kuvuga ngo muri Katolika nta mugeni wa Kristo uriyo ariko kuko itoro riri mu ibanga akaba ariyo urumva icyo kinyoma kandi Yesu yagaragaje ko itoro rya Kristo rigaragara rirafatika ni ikintu ubona nawe ugatuvuga ngo hariya nta ririyo cyangwa ririyo bitewe n'iki n'izi mbuto izi mbuto avuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo aravuga ati nimutazibabonaho muzirinde aravuga ati rero hariho umuzabibu hakaba umutindi hakaba umugenge hakaba n'igitovu hari abakristo bari mu madini atandukanye babarizwa muri ibi byiciro Yesu avuze by'ibiti ni ukuvuga ngo hari abakristo babarizwa muri ibi byiciro by'ibiti Yesu avuze hari abakristo bari mu cyiciro cy'umuzabibu hakaba abakristo bari mu cyiciro cy'umutini hakaba abakristo bari mu cyiciro cy'umugenge hakaba abakristo barizwa mu cyiciro cy'igitovu Yesu ati rero nta ushobora gusoroma imbuto z'umuzabibu ku mugenge kandi nta wasoroma imbuto z'umutini ku gitovu ati igiti cyose cyera imbuto zacyo igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi ngo kandi igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza ati rero muzabamenyera ku mbuto zabo aravuga ati igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro muzabamenyera ku mbuto zabo bivuga ngo hari abantu benshi bari muri aya madini babarizwa muri byiciro bibiri imigenge n'ibitovu kubera iki se kuko ntabwo ari kwera imbuto abantu barya nose hari umuntu wari wabona arya urubuto rw'igitovu hari umuntu wari wabona arya imbuto z'umugenge se umugenge uzamahugira abo rero nibo bitwa ngo ni ibiti bibi bibasha kwera imbuto mbi kuko ntibishobora kwera imbuto nziza ukimara rero kubona ibyo biti ukabona imbuto ziriho ni wazirya wibita itorero kandi unavuge ngo bari mu mwuka no ntunavuge ngo bari mu ibanga ngahari wandi uyu munsi ngo n'umupagani ngo izazakizwa nakizwa nabwo icyo gihe tuzamumenyera ku mbuto nabwo nakizwa icyo gihe imbuto rizatwereka ko ari itorero cyangwa atari itorero imbuto zizatwereka ko ari igiti kibi cyangwa igiti cyiza hari n'abandi bakristo rero babarizwa muri ba byiciro bibiri by'ibiti byiza byera imbuto ziribwa icyo bita umutini n'icyo bita umuzabibu abo rero nibo bera imbuto tukazibona tukavuga ngo ririya ni itorero rya Yesu hariya bariya Yesu agarutse bose babona ubugingo kuko turi kubona imbuto bera nawe ahantu baritirwa izina rya Yesu kandi Yesu yise umuzabibu reka mbanze mbabasomere kugira ngo mubyumve ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 15 murongo wa mbere avuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira ishami ryo muri jye ritera imbuto arikuraho iryera imbuto yose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto urumva akantu ishami ryose ryo muri jye ritera imbuto arikuraho ritera iki imbuto none aba bantu batera imbuto bitwa itororo gute bitwa itororo gute bitwa se wubwo ko itororo rimwe babwirwa ko ubukristo bwa buri mu ibanga gute Yesu ati ishami ritera imbuto muri jye ishami ryo muri jye kuko Yesu niwe muzabibu ishami ryo muri jye ritera imbuto ryose data rikuraho iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto umurongo wa 16 simwe mwanuranyije ahubwo n'igihe wabatoranije kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe ibyo bibategekeye kugira ngo mukundane none none narimabwiye ngo hari abakristo babarizwa muri ba byiciro bibiri umuzabibu n'umutini umuzabibu turawubonye hano aho Yesu yigeranyije n'umuzabibu
bivuga ngo abakristo babarizwa mu kiciro cy'umuzabibu nibano Yesu avuze ngo ishami ryose ryo muri je bivuga ngo turi amashami yo muri Yesu none wa turi amashami yo muri Yesu rero kugira ngo isi tubone natwe turebane tumenye ne koko niba turi itoro ry'ukuri rizajya mu ijuru sagarutse atari ibintu byo mwibanga ngo abantu bashyira mwibanga batazi nuko bawera imbuto kuko Yesu yavuze ngo ishami ryose ryo muri je ritera imbuto data rikuraho ariko iryera imbuto ryanganyaho amahage kugira ngo ribashe kwera imbuto nyinshi rero umuzabibu ni Yesu natwe ubwo turi umuzabibu n'ishami ryawo ntiwabitandukanya byose n'umuzabibu ni imbuto zera ku muzabibu ntiwabitandukanya ni imbuto z'umuzabibu nyine kandi imbuto z'umuzabibu tuzi ko ziribwa ariko iz'igitovu ntiziribwa ugomba kuba uri umukristo abantu bose basoromaho imbuto bakazirya bakarushaho gushisha akakubonaho imbuto bikamutera gushisha mu buryo bw'umwuka kuko izo mbuto yakubonye wone waragenda kazera kuzikubonaho kuzikurikiza cyangwa kuzera egare kuzirya rwo ngo kuzikubonaho arimo arazirya nawe arimo arashisha kuko aravuga ati mwene data ni umukristo akijijwe nanjye ndashaka gusa nawe urumva ko ubukristo bw'uriya muntu butari mwibanga bwahise bugaragara urumva ko wamaze kumura izo mbuto ukifuza kumera nkawe none bakubwira yuko biri mwibanga babivana he itoro rya kristo riragaragara physically rirafatika rikorwaho na torero ribaho ryo mwibanga bibiri ivuga ahubwo iryo torero bigaragara ryera imbuto Yesu arimo aravuga ni naryo torero ryo mwibanga rizabona Yesu nitoro ryo mwuka ryo mwibanga kubera ikize kubera yuko umwuka w'Imana ari muri ryo abo bantu bera imbuto biravuze ngo Yesu icyakora arabanganyaho nako ise ngo yanganyaho amahage kugira ngo barusheho kwera imbuto nyinshi rero hari abakristo barizwa muri ibi biti bibiri imizabibu n'imitini imbuto bera abantu barazibona bakazisoroma bakazirya kandi iyo bamaze kuzibabonaho egare bamaze kumenya ko ari itorero rizabona Yesu kandi nabo ubwabo ntabwo bishidikanya ngo bavuge ngo ya ibyacu biri mu ibanga ntabwo tubizi bizwi n'Imana oya nabo ubwabo bariyemeza bakemera ko ari abana b'Imana kandi bazajya mu ijuru barabizi neza ko ari abana b'Imana hanyuma abandi nabo bibitovu abo ngabo bibiri ahise ngo ni ibitovu ikabita imigenge nabo imbuto zabo turazireba tukamenya ko atari itoro rya Yesu bivuga ngo aho rero twemerewe kukureba tukakujajinga niba uri umwana w'Imana koko cyangwa niba uri itorero rigaragara rizabona Yesu agarutse tuvuga ngo uri itorero cyangwa nturi itorero bene data ibi ni ibinyoma babitsemo ndashaka kugira ngo ngende mbibasobanura idonido buri kantu kose mukumve neza turi gusobanura iki kinyoma abanyamadini bigishije abayoboke babo ngo itoro rya Yesu riri mu ibanga bafata itoro ry'akarere barishyira ku ruhande bagaragaza ko muri iryo toro ngano harimo itoro rya Yesu riri mu ibanga kumbi ni kubatera kwikonfuzinga ko muri abana b'Imana kuko biratubwiye ko tumaze kwizera Yesu turi abana b'Imana sample none bakubwira ko rero ibyawe biri mu ibanga kubura umwana w'Imana ari ibintu by'ibanga nawe utazi bahise bakuvanamo kwizera kandi biratubwiye ngo ntibishoboka kutizera Imana yayinezeza ntibishoboka kabiri baguhaye guhora wikonfuzinga ko utizeye neza niba uzajya mu ijuru keretse Imana niyo ibizi kuko bakubwiye ko ubukristo bwawe buri mu ibanga ntabwo ubizi ko ukijijwe koko ibyo rero ni ibinyoma bikomeye iki kinyoma cya mbere cyo kuvuga ngo itorero rya Yesu riri mu ibanga ngo ari rigaragara n'itagaragara icyo nicyo cyazanye ibi bintu bivuga ngo idini ni umurezi w'itorero ngo buri dini ririmo umugeni wa Yesu ngo nta dini ritazavamo umugeni birangiza rero bongiraho ngo buri muntu mu itorero ni nko kuvuga ngo buri muntu mu idini ngabo wejejwe muri ryo loko chachi ndashaka kubereka uburyo ari nayo igomba kugaragara nk'itorero hano muri isi kandi ari nayo izava muri iyi si kajya mu ijuru mu gihe loko chachi tera imbuto zigaragara yaba ubuyobozi bwayo yaba abayoboke bakaba batera imbuto zo dusanzemo hano mu Bagalatiya igice cya 5 murongo wa 22 n'imbuto 9 urukundo ibyishimo amahoro
kwihangana, ingeso nziza, kugira neza, kugwa neza, gukiranuka no kwirinda. Mu gihe izimbuto 9 nizo Yesu yavuze muri Mariko, izimbuto 9 nizo Yesu yavuze muri Mateyo ngo muzabamenyera ku mbuto zabo, nizo yongeye kuvuga hariya muri Yohana ibice 15 mirongo 16 ahavuze ngo simwe mwantoranije ahubwo nigiye wabatoranije kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto zanyu zigumeho kugira ngo ibyo muzasaba Data byose mu izina ryanjye abibahe. Ngibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane. Arongeye ati kandi umuzabibu ukuri namwe muri amashami, ishami ryose ryo muri gihe ritera imbuto aricaho, iryera imbuto aryanganyaho amahage kugira ngo ribashe kwera imbuto nyinshi. Imbuto wavugaga zose aho ngaho kuko zigomba kugumaho kandi tugomba kwera imbuto nyinshi nizira zisangwa mu Bagalatiya ikintu tumaze kuvuga. Kandi izo mbuto local church, toro ry'akarere, eglise locale, mu gihe tutarimo kuzibabonamo, yaba abayobozi, yaba abitwa ngo ni abanyempano barimo, yaba abavuga butumwa bigisha n'ibindi n'ibindi, yaba abayoboke, mu gihe izo mbuto zidahari ntabwo irya ritorero ntibakababeshye ngo nubwo mumeze gutya muri abapagani cyangwa muri ibi ngibi, ariko itorero rya Yesu rimwibanga niho kuvuga ngo mwigumire muri ubu buyobe, mwigumire muri uko kurimbuka, naho ubundi kujya mu ijuru ni ibintu byibanga ntawe ubizi. Itorero rya Yesu ryo mu mwuka ari itorero ryo mu mubiri rifatika n'itorero ridafatika, urumva kandi ngo ari itorero ryo mu mwuka n'itorero ryo mu mubiri, itorero rigaragara ngo niritagaragara, si kuko n'ukuri iritagaragara se niri, kandi rigaragara ari naryo ritagaragara. Iryo rigaragara turibonesha imbuto z'umwuka ziri abatweretse, hanyuma kandi ni naryo Yesu azakura mu isi. Ibindi byose ni kinyoma. Nshuti yanjye, mukanguke muve mu buyobe. Reka dusubikire aha ngaha tubasubukura ikindi kiganiro dukomerezaho. Imana ibahe umugisha, tuwifurije amahoro n'amahirwe no kurushaho gusobanukirwa ubwiru bw'ijambo ry'Imana mutari mwaramenye. Kadusenge. Mana turagushimiye kuko ijambo ryawe ryiza tugejejeho. Dusengiye abari barikurikiye bose kugira ngo rirusheho kugira imbaraga mu bugingo bwabo. Dusengiye n'abandi bazaryumva bose kugira ngo rizahembure ubugingo kandi zabajijure babashe kwimenya bari bo muri Kristo Yesu. Turagushimiye kuko wabanye natwe, kibari kibi cyangwa izina rya Yesu. Amen. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Kiganiro nakagaruka. Shalom. Azatujana muri amazu meza yaduteguye, nitugerayo tuzahora turirimba, nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Aburahamu.